yapfuye ari umugeni agishaka gutya amaranye ngo nk'umugabo we ng'icyumweru uri kumva bitamvuga n'ukuntu mbashaka umuntu tubana tukabomorana umunsi ku wundi ubu nanjye bushatse nkahita oya ntibizabe nimba biramutse bizaba umugabo Imana izamukwime kuko n'igihe aba waguteye gupfa umwaku hariho n'abantu batera umwaku yo wa musista w'umumotari disi sheri biti nukuri kw'Imana nkunda umuntu ukora akazi kose ubu nkusanze mu muhanda wantwara pe nta n'umuhungu wantwara uyu mukobwa yambwiye muzane noneho sanguca bugufi hano kuramo kasi kuri kushusho kuramo shashi uyu mukobwa aravuga ati nge inzovu yaransajije muhobere cha bugufi rwose ureba kamera hariya abantu baje banaguha akazi ubatware sibyo neba kuri kamera hariya Nzovu ndagukunda pe narifuje kuzakubona nyine ariko Imana ishimwe reka mabwiza ukuri ubura gitafu ni cyo kintu uzamukorera nge ndaguteze mamagara inzovu anywaye nk'umutwaye igisambo aranyirukanye arambwa ati baba we arambwa ati inzovu ndashaka ndambwa ni ngenda kugeza ku nzovu sukukuba cyuma umukobwa yambye numvaga ari kumbe byemye ari uko reba haraneza uko byemeye bagutega gato na kaski yawe hariya urumva umukobwa witeje imbere mu ishanda pe oya tuboneho kubwira n'abandi bakobwa mutinyuke perezida wacu Paul Kagame aravango tinyuka urashoboye mwihangiye imirimo nk'uyu mukobwa yereye ashaka perime ajya mu muhanda ahubwo nagize amahirwe nkora rimwe wakoze rimwe Imana yahabwa icyubahiro nagiye koramo nagize gutya mukobwa bakunzi mukurikirana YouTube channel Nzovu 50 mbahaye ikaze kandi mbasaba imigisha abakoze subscribe share na comment n'abakoze kunzogera kugira ngo amakuru abajyaho igihe Imana ikomeze ibarinde ubu turi kumwe n'umutumirwa Mishu mwamubonye nese Nzovu uvuze ngo ni subscribe oya umva nyine subscribe ari ingenzi buriya ahubwo mbone gushimira abayikozeho ariko shitani ngo nayo yayikozeho ejo yayikozeho nembanje subscribe yayikozeho yarayikoze shitani nubwo abakurikirana amazu yiwe uza amazu afite mu gashyekero sinamubwiye nga ndongore se nyabe makanga akurongore ariko Misho usiga ugenda ukibunza akurongo wabuze abo wagiye Nyamirambo oya umva shaka ushira amago nene nabwiye shitani ati watse tukajya amago urumva tukajya turara n'iki shitani asigaye yihagaze ngo cye kuza mukubita 500 no ngo nawe ngarashaka shamane shitambara winyereka izo noti mbabari agenda oya ari amafaranga arimo gusana na imifuka ya sima na imifuka ya sima none ari kuyanyereka kandi nawe ntaga yararana nayo abafundi abapape baje bamuherekeje no kugira ngo batayamwambura barana ari na mabouncer Jaze anote ko nishyashya none se Nzovu zivuye muri baka kakanya bimeze bite ni soto ko nari narakubuze siko ntaguherukaga ariko ari ntagukange ko ni menshi ari natwe turayafite Nzovu kuramo ndebe ari dore warayigiye ni butare mu kazi se waragiye butare mu kazi wajya kwamamaza Turbo ntuvane amafaranga ari amafaranga shitani mugwiti wangurema kanoresi cyangwa agafata ntabyo yakora bwa ni imifuka ibaze bura n'amafaranga bapangaye bamwishyuye burarabaze ariko mbese ari ku mubare ariko ari umupanga yari afite ejo muda yaramume yanze kumushyira ngo muri amezi 6 nanyuze gutya shitana makumbwe iti ngewe ndakuremera rwose ntuzongere ujye uba muri inzu utishyura nagende shitani nta kintu yakumarira ugiye Misho amafaranga akagukange kuko nawe ufite imbaraga zo kwikora yawe burashobora kuyakuratira ariko kugira ngo amuveho bikaba ari nk'intambara byihorere noneho naguze hari umuntu musohokana yagiye kukugurira nk'akantu yarangiza akabakuyemo ipinduka ribona na za miliyoni uzireba
ariko sha wajya gutaha ntaguherezemo byibuze n'ibihumbi 10. buri umuntu uzi ubwenge ntarata amafaranga buri kurata amafaranga nta n'ibihumbi 100 birimo. Hari nimba ari menshi nka 70 cyangwa 80. Hari ahubwo na 80 ashobora kuba harimo wenda nka 60 gutyo 70. Aho ko ibihumbi 80 ari inote za 5 16 n'isara zirimo. Sha wowe uzi imibare ariko nzovu uzi imibare ujya unkoma pe. Imibare ntabwo nagukurikira. Imibare urareba amafaranga buriya ashaka kweka kuri ugasanga nk'ibihumbi 50 ni inote za 5 10. Nzovu nari ifite amatsiko yo kumenya kica nari yawe cyangwa bakwiyitirira. Naje kugira ngo rwose nko farming no gusenga cyane ahubwo ikaba monetize. Buri imaze kwa monetize byanze bikunze niho utangira kubimenya. Niho utangira kubimenya kuko bibaruye ku mazina yawe noneho. Shitani bye bye. Naze kutabatwe ngo bikorera amasimo. Abapangayi bura shitani twakonye filime yo muri iyo bita Metro Nzovu. Ubwo ngubwo ariko shitani ni umuntu wanjye ndamukunda yagira ate sibyo. Nzovu nabonye akavideo kawe. Nabonye akavideo kawe uri guca muzi. Ku ikipe Respo bura. Yego we narasetse we. Ariko mbone no kubwira abantu. Harimo abavuga yuko ngo ngiye buri ngo ngiye kwinjira muri stade ngo ndeye match ya Rayon na Yanga. Match yarangiye kare. Kirage nashaka kujya kwisubiza abakinyi ba Respo. Banga ko ninjira banga gufungura nibwo nsensesera. Ariko byangiye ngeze hehe ku bakinyi ba Rayon Sport. Yego. Buri la kipe ni yanjye. Yo ni yawe urayikunda cyane urayifana. Ndayikunda nawe ariko nawe ufana APR. Kuko uvuka mu Mutara bura abantu bavuka mu Mutara. Bavuka mu Mutara mufana APR. Ako ngereka nkubwire na equipe mfana pe. Ariko ngiye gufana. Nkavuga ngo ndafanya nafana APR pe. APR nayo ni ikipe nayo ni yacu ariko ngiyewe sinyifana ariko abafana ndabakunda. Nishuna nufana APR nkafana Rayon. Nitugera hanze uzazungurira agacupa kanwese nawe nkugurire nimba unywa amata nimba unywa fanta kuko abesha bakobwa ntimunywa amayoga. Abenshi nago banywa amayoga. Nzovu abesha abakobwa nago banywa inzoga. Yese ba Nyiragasazi iki gihe basigaye bazinywa sha. Nyiragasazi icupa anywa. Nyiragasazi ngenda Nyiragasazi ni wa undi ufana APR wabaga mu Kidirenga mu Gasyata. Yaje no kwashyira akabari. Nejo bundi Respo cyana Yanga. Turi ku stade hari umuntu wampaye ibihumbi 10 turi kumwe abinyoza kuri telefone nahise nanjye Nyiragasazi mu 2 kugira ngo yinywera agacupa. Nitukagirana urwango ubuse Rujugiro ufana APR ntafite akabari Sodoma songera kunywera se tujye duhangana. Ariko se we wakwanga umuntu ngo nukafana equipe tujye tunahangana umunsi wa match kuko simba nshaka gutsindwa. Nanone Nyiragasazi ntabashaka gutsindwa niho tuba duhanganye ariko nyuma ya match dukundane tugirane umutima nihagira urwara tumusure tugira gute. Inzovu ni indwara kuko mfana ya Sport Mishaze yavuga iti reka nsure wo mufana wa Rayon kuko mu buzima busanzwe turakundana gukira gutya. Nitukavuye ngo ino mufana w'ikipe n'ikipe ngo ararwaye ngo uterera aho ngaho. Subwe ibyo bintu ubundi ibyo bintu byakabaye intandaro zatuma abantu batumvikana. Kareka nimba ufana ikipe waba ufana ubwo nibyo. Noneho ngewe reka nkubwira ibyo bintu byo gufana nga ama equipe kareka rwose. Ngenda fana Murera ndayikunda. Ngize n'amahirwe nazibonera umugabo wanjye tubana udakunda ama equipe udakunda nyine imipira pe. Ubwo se ukundanye n'umugabo wafana Rayon Sport. Sha sinabavuga nabi nyine nicaranye na Nzovu ufana Rayon. Oya nishu umugabo naza afana Rayon akaza avuga iti Mishweka mushyire mu mago kandi ubona ari wa mugabo utazagutera stress. N'ubundi usanzwe wishyurira inzu usanzwe utaburara ariko wa mugabo aje
akabita imishu ndamukunze ariko atari wa mugabo uzaguteza stress ngo naza atangire kugukubita naza nimba mukodesheje inzu usange babakubise prive barabirukanye kandi iyo bagamo warayishyuriraga gusa azabakumariye ejo bundi nahaye umupuro umugabo ufana Reyo mani ni ku mutima we noneho ahantu hose aba yambaye n'amajezi ya Reyo yarasaze we nyine ariko mani sha niyama n'igiceri cy'ijana sha waramubomoje ntiyagwa amafaranga naramubomoje twavuganye n'ibiceri ngewe kuko urumva nta kintu twapanganaga sibyo kindi ntago ari umugabo wanjye none se ubwo wewe watanga umukuri w'ubuntu umva oya reka twumvikane mishu cyambe ntago wigurisha ntago uri indaya enda uwo mugabo wenda wamunaga yuko mwazagira gutya mukajya mu bihe byiza mugakundana ukavuga iti reka nemere namburira ubusa muhe nimara kumwenda nyuma arangenera abe yama n'iyo tike akore mu ikofi avuga iti mishu fata n'ibi bihumbi senkani ugenda ugura agafuka k'umuceri ugura ubuto ariko arangije ntiyajya urumva Nzovu hari ukuntu ujya guhura n'umuntu kubera utamenyereye ibintu byo guciririkanya ngo ibiceri biriya bintu ni indazi bikora umuntu muzima utarinda biriya bintu ntabwo wabimenya abagira ngo uyu muntu ngiye kumuha mu rukundo aribwiriza ngiye kumuha icyo akeneye kubera ko namubwiye ko nkeneye amafaranga 50 numvaga ari bubime kuko naramubwiye ati ndabikeneye mubwira n'ikintu nyashakira wa mugabo noneho arangije n'ukwicanira itubicana warahemutse warahemutse nukuvuga ko mishu utazongera kumukenera nukuvuga ko mishu utazongera kumukenera izina zankenera mishu asa neza afite ibibero byiza nukuvuga ko utazamukenera utwo 50 nukuvuga ko kuva mwatandukana mishu nta wundi muntu uramuha hoya ahubwo se ubwo ngerega nago nkennye ahubwo nari mfite icyo gihe crise shanda bimubwira nk'umuntu wanjye noneho kubera nanjye nabonaga akunda kumbwira ko ankunda igitsina gore sinzi ukuntu duteye amatwi yacu sinzi ibintu birimo umuhungu araza akagushukashuka ukemera mwana nta nongo guhemukiye akakwimiza senkani yongeye akagaruka mishusheri akandyoshya ryoshye fata iyo nkoko uyigotomere fata inzoga niyi fata henisi ukanywa washiduka wongeye kumuha sha ntago mbizi wabyibagira uyu mugabo ntago nakongera kumuha oya ntago nakongera ako mwana ako Nzovu uzi umuntu kubabaza gutyo uzi ko icyo gihe nahise none naguze ukuntu ibyagenze se sha byaransekeje cyokoze biriya bintu ntago nzabyibagira amashu y'abana yantaye ngiye gukaraba muri dushe uri kumva agahita agenda naza ngasanga umuntu yagiye we ntagukaraba nyirishambure nawe baraje ati wa muntu se ati bimeze bite katanyishyuye ni ampaye inka ntibyo bintu ntago ari njye ubibaza ndavuga ati ahubwo mani njye mbisa niyambarire nigendere nari mvuye muri dushe umugabo nayo icyuma ntago yayishyuye ntago ngo yari yanayishyuye ahubwo wagize amahirwe kuki batamu noneho uza amahirwe nagize telefone yari iraho n'isakoshi aba yaranabijyanye nabyo kuko nahise mbona ari imbobo kandi sha n'umupapa uri kumva ugaragara neza wiyubashye ako si umishu reka nkubaze Nzovu reka nkubwire ubu mishu urabona umugabo ujegajega yampera he yatinyukira he yari umugabo umeze neza wambaye neza ukeye ambwira ngo imodoka yashyize mu igaraje ubwo nari mubwiye ati ubu ko mfite imbeho ndaza kuri moto arambwira ngo imodoka nayisize mu igaraje yarayifite se ngarayifite niko yambwiye mwabakobwa bikigiye mabashukisha umutwe nta nizo bafite kandi ubwo haje umugabo udafite n'igare wamusuzugura kandi ubwo wenda yifitiye ikofi ryiwe ariko mbega umugabo muvume uragapfa sha aragapfa hari izuba ngire ngo no kumushyingura bigorane hahandi bacukura bikanga isuka ikajya ikubita ku mutwe bikunze tubicano Nzovu 50 azayikura rimwe atana perimi igihe abandi bakora imyaka n'imyaka kugira ngo umukobwa azabeho nuko azabona perimi agatwara moto agatunga bene wabo agatunga imiryango nimba na moto atwarira abandi ariko Imana izaguha iyawe witwarira iyawe nta muntu verisa nta muntu ugira uti yaratinyutse ajya mu mihanda igihe abandi bakobwa batinya imihanda kandi wa mukobwa we
moto ni ikinyabiziga cy'amapine abiri korera y'imodokari y'amapine ane kandi Imana izayiguha. umva njyewe ubundi ni intego ngiye kwiha Amen. nyuma y'imyaka 2 yego ngomba kuzaba ntwara ruriya none rukamyo nkubaza akabazo k'amatsiko ko nkuteze uri umukobwa w'umumotari nanjye kuva navuka najyaga nifuza gutwarwa n'umukobwa w'umumotari hari ukuntu umumotari agutwara ntabwo iriya bajya bayiba urumva yagutwara akajya agenda afata moto akagenda kwiyegereza urumva mota nk'ubwo ko uhuye n'inzovu urumva muri wowe wumva umeze turuva utarimo gucumba umuriro urumva ugiye gucya oya nabirenze bakureho kamera zimya kamera zimya tugende uzagaruka ubutaha reka dusoze ikiganiro cyacu dusenga. Mana ushobora byose, Mana nkunda, Mana niwe waremye ijuru n'isi, Mana nkweretse YouTube channel Nzovu 150, nkweretse na YouTube channel Mishu official. Mana izo kamera zose n'izindi z'aba YouTube, Mana ndazikweretse nizo zibahigira umugati, Mana ndazikweretse, Mana uzirinde kuko hano hanze barimo kuziba nabi. Mana YouTube channel yanjye ni ya Mishu n'iz'abandi, uzongera kwangwa twebwe twebwe izacu bazibye twabagira no mu Gisaka na Tanzania, Mana tukabarogesha kunya. Bigusabe mbikuye ku mutima ku Yesu Kristo umwami wacu, amen. Nzovu nawe urakabya rero ukuntu uri